Ni Pio Nika Suez ndetse na Muvunyi angaturi ni kuri Fede TV Rwanda turi kumwe na Kenny Kai imana y'imihanda twaje ahangaha ni ku murenge wa Nyarugunga mana nubwo tugiye kujya mu bibazo sibyo ari ibibazo ko byite ibibazo yuvuze Kenny Kai imana y'imihanda nago nagenda kandi imana y'imihanda atagakwishye ako njya nkubita kandi kitwa humura oya nahere kuri kandi imana y'imihanda ariko God of Street icyo buri muntu ashaka ndamutamo na ex shit rega yasoza ex shit TV cyakiri kiganira mama nani kinumbaye ikibaso nuko banyita ikigwari barumu nabanje ubabwire banegereze ninza nzaza n'umugati hari n'utundi duke mbonye nabikoranga narenza ibirayi ase mama nkubase n'ujugira ngo buriya narakwanze yomburaye kabiri ucyanera kabiri bikanga yo nanabona kibiri nkagiye umubiri nkakirarira nirirwa ndi mu matiku nyina madiru nkabura na tipu abamfata mu mashingu bambuza sansi ubu nariye karungu ayayayaya humura mama nzava mu mukungu ayayayaya humura mama nakati ya gakungu nirirwa ndi mu matiku nyina madiru nkabura na tipu abamfata mu mashingu bambuza sansi ubu nariye karungu ayayayaya humura mama nzava mu mukungu ayayayaya humura mama nakati ya gakungu padiri witwa Fese uhinuza akuriye centre pastoral y'Notre Dame de Fatima y'Musanze mwizina gwe nayo ibonye aravuga ati mbabarira indirimbo yimashya kuri stade padiri ushinze mbonye kuri stade man mwizina rya man uko ndi uziki urira bro ine twi twa kigali niko tubenye ubuzima tubamo cyarako kuri ndirimbo ngiye buri munsi yafata kandi nkayisubiramo niyo ndirimbo twa yafata ngiye buri ndirimbo yatumye mutumira bwa mbere kuri 3D sibwo bwa mbere iyi ndirimbo yatumye mutumira urabyumva naravuze ni umwana yaricaye ubuzima bwacu twese turimo ni Kigali nta muntu utaranyuze muri ubu buzima avuye mu ntara keretse abana bavukiye mu bipanga Kigali ariko umuntu wese uri muri Kigali atari kavukire ubuzima yabuciyemo ubu waravukiye mu wane ari mu bakire ubu waragize gute ariko wageze Kigali hari indirimbo rero ya Kenny yitwa ex shit ikwica no yenshya iyo muraza kuza kuyivugana mugiye kuri Facebook kugira ngo abantu bagiye babanze bayirebe ariko bayirebe bayirebe ex shit agacano kanje gashyashya nafunguye maze kuzujya ngo tuvugane Nick Nick Kai kabisa maze kuzujya kandi kari gafite 5 sawa kari gafite 5 igihumbi cyuzuye ya sha umunsi umwe miliyoni zajyana na zikazamuka nejo mu nejo turangaha Kenny ni inshuti ya Babo Babo Rwanda rugema na Amena yambwiye ati pioneka ntuje kureba Babo ko ndanga twaje abantu biye ko ajya kuhunga Babo ndetse n'umuntu yakubise arambwira ati ndi Kanombe ahubwo kugira nze kuri gereti dukora ikiganiro wancaho ko njye kureba Babo tukaza kureba uko bimeze tukajya kubikurikirana tukareba ngira ngo pionika tuje kureba Babo ahangaha batubwiye yuko hari ukunga kuri buze kuza kwaba hamwe na wa muntu we yakubise natwe niyo mpamvu tuhageze kugira ngo tuze guhereza abanyarwanda update kugira ngo bigeze he bihagaze gute byifashe gute dosiye zajya mu mushinja cyangwa se umuntu aramubabarira cyangwa se nagari umubabarire za miliyoni eshanu se araza kudohora azigira nibura ebyiri cyangwa se Babo nawe araza kuvuga ati bikurikije nuko mbona ubuzima buhagaze ndaza kuzigira ebyiri kugira ngo ndebe yuko wanyemerera nkaza kuza gutaha reka tureke abantu dukomeze ariko mbere yuko dukomeza tujya ku murenge wa Nyarugunga Kenny ufata Babo gute impamvu waje kureba kuko bamerenge ni gake mbona abahanzi baje ku rubanza rw'umuntu cyangwa se urumva uri umuhanzi uri umunyamakuru ntige wowe kuki waje umufata gute bimeze gute Babo rero njye uko numufata Babo ni umuhanzi ukunda generation cyane aba upcoming buriya Babo anuzuza anniversary nari nagiyeyo urebye na muhanzi mukuru wari uhari ndumva umuhanzi wenda navuga ko amaze gufata izina rinini wari uhari hari papa cyangwe niwe muhanzi wari uhari mukuru wenda navuga muri twebwe ariko Babo ni umuntu ukunda ba upcoming uzanabibona bro umwe upcoming wasohoye indirimbo Babo agomba kumuha ikiganiro mu isibo ni ibintu rero bibaho gakeya sibyo Babo tumufite ku mutima Imana ikomeze mu blessing kandi inshallah Imana iraza kumukuramo ya sheni iraza gucika bro reka tujye ku Nyarugunga turebye ibyo reka tujye ku Burundi hano wa Nyarugunga tuzo kuri kamera ari mirere eh kamera bari mu cyo mwita mirere kabisa yamane reka tujye ho kabisa turi kumwe ka
kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail kuri isonuro amakuzo karindwi 8/22/13/044 kuwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa turi kumwe kandi na luxury garden palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu gufite service nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège kubukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira no gibatandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza ikuwego rwo hejuru uza kubagana wa makozi karindwi 8/04/37/87 undi urugero rwe nibiro byawe wikaze gukurikirana ibiganiro byacu kuri 3D TV Rwanda musuza uherereye hose uri mu majyepfo majyaruguru urasaza uburengerazuba nawe uri mu mujyi wa Kigali mbazi neza ko udukurikire gatanu kuri gatanu abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu diaspora nabo tubasuze kandi twizera ko bameze neza uyu munsi ndi kumwe na Pionika ntago ngira ngo bemenshi bakumenyereye kuri 55 ariko umunsi namwakiriye namuhostinze kuri 3D TV Rwanda iyo ngo aha turi ni mu murenge wa Nyarugunga akarere ka Kicukiro turi mu mujyi wa Kigali eh haryo ubusigara mu mujyi wa Samweli uturi mu mujyi wa Samweli rwose uturi mu mujyi wa Samweli ngo turi kwa Samweli turi kwa Samweli ni kuri parike gira ngo hano Nyarugunga aho dukunze kuvuga ngo ni mo wafata ni haho bongira abantu bundi muri rusange niho Babu Rwanda yabarijwe cyangwa se urugema na amena nyuma yo gukubita umuntu muri Kristoron ari akimihurura abantu bakavuga ati ni ibisanzwe ni bya bindi byoroshye bisanzwe ariko byaje gukuruka ibintu biragenda biba birebire reka tubabwire neza iyi story ukuntu imeze hari ikiganza urutse gukora njyewe na Muvunyi dusobanura ukuntu ibintu byagenze nababwiye ko byabereye mu kabari kitwa Crystal Lounge ahantu witwa Arajida DJ yari aje kuririmba kigeze na Juma Jux yaje kugaragaramo nyuma y'icyo gihe ibintu byabaye Babu atongana na Kamaron ko nabivuze undi muntu akabwira ko ari umuswa akwita umuntu agapfunsi nakubigisha ko ari igipfunsi hanyuma nyuma spekulasiyo zigiye zitandukanye abantu baketse uburyo butatu butandukanye yego baravuga bati ibintu bishobora kuba nk'ibya Jay Polly yego atashobora kuba yamukuye amenyo nuko Jay Polly byagenze agafunga imyaka ingahe rero mukati imyaka itanu ndabyibukije gihari niba nibuka neza yego ariko aza kumara amezi atanu nyuma aza gusohoka yarakubisegeje Sharifa niba nibuka abandi bati bishobora kuba ari ibintu byoroheje nuko hari ibintu byoroheje impamvu turi kumwanya ko turangaye ni igisambo bazanye ahangaha ariko nzaga zutakaza kugezamo abandi bakavuga bati nyuma y'ibyo ngibyo bishobora kuba ari ibintu byoroheje umuntu Babu yakubise bikaza koroha yego akaza kugera gute bakaza kwiyunga mu buryo busanzwe akamara nk'ibihumbi ijana cyangwa se akamuvuza akaza gutaha kugira ngo aze kubaho ubwiyunge ariko umuntu yataha uko nguko rero siko byagenze Muvunyi byaje gukomera kuko aho umuvugizi wa RIB ku rwego rw'igihugu bwana Dr Bimurangira Thierry afande mukuru we ubwe mu kiganiro n'itangazamakuru baratumiye abanyamakuru benshi batandukanye bagaragaza biriya bisambo bya telefone bamaje ku kibazo cya Babu yabajijwe n'umunyamakuru mugenzi wacu Emi Kinege kuva ku gihe aravuga ati mbere na mbere Babu ntabwo tumwemera nk'umu professionnel kuko ni citizen journalist yego kuko umunyamakuru by'umwuga kuko ibyangombwa biranga abanyamakuru mu Rwanda ntabyo afite ariko ni citizen journalist umunyamakuru w'uturundi Rwanda kuko abanyarwanda bose bemere gutangaza amakuru cyangwa se gutanga amakuru kuki ku gihe nyuma yuko afande Murangira Thierry atangaje ibyo bintu akavuga ko kubunga kuko RIB ifite inshingano zo kunga mbere na mbere mbere yo kugira ngo ibanze gushyiraho RIB ifite inshingano zo kubanza kureba niba byashoboka ko abantu bakiyunga mbere yuko bijya mu nkiko yego nuko n'ubushinjacyaha nabwo ufite ubushobozi cyangwa inshingano mububasha bahabwa n'itegeko kuko nabo bakunga abantu mbere yuko dosi bashyiriza iki urukiko bakaba babunga ibyo byafite ubushobozi so dukuvuga ngo nyuma y'ibyo ngibyo rero twarategeye turavuga tuti ese biraza kugenda gute uyu muntu wabigenze gutya RIB bikaba kunga Babu n'umuntu yakubise byananiranye ugisigaye nukugera gute nukujya muki umushinjacyaha uyu munsi tariki 11 ukwezi nuko gatandatu 2024 twakira amakuru mu gitondo yuko Babu ari buze kuburana abenshi duko twavuga tukatubuze ko Babu agera gute ari buburane tuzi ko ari kuburana ariko ku isaha y'isaha 6:30 ubundi natwe twari turi kuri Great Hotel umunyamakuru mugenzi wacu yitwa Peacemaker Barubukeye cyangwa se Punditi yatubwiye ko hajya kuba igikorwa cyo kunga
babu ndetse n'uwo barwana uyo yakubise naje guhamagara uwo babana sindi bivuga izina ryo kwera umutekano we aza kumbwira ko bitari bube ariko pundi tumuntu wazi kuri teresambiri we na big man umunyamakuru witwayira dukunda Emile mugenzi wacu kuri je birwanda baravuga ati se abantu bageze sambiri aka twagira menya hari buna mugenzi wacu urababana na babu ariko biduhishe kugira ngo tutagira gute tutajya gutara kugira ngo tuze kuza kumenya uko imbere cyangwa ni sura ya babu yambaye mapingo twaje tureka tuhagere twasanze peacemaker ruguru ikanombe tumanuka anga ku murenge wa nyarugunga anga kuri parike ko ariko naho gucapa ariko dufite ubuyobozi bwiza nyarugunga umwe n'inkingi y'amahoro be na mbere katwaze dushimire abayobozi bose twasanze anga ku murenge wa nyarugunga inzaga z'umutekano zanga tuzishimire kabisa igitifu anga tumushimire daso tubashimire nabirondo tubashimira nabo nabonye yarabantu beza cyane kuko batwemereye gukorera angaha ibintu bitaba byoroshye ariko kuba bemeye ko dukorera angaha tubashimira imana yaho umugisha so muri slogan nziza ya ndi umunyarwanda bavuga bati isano muzi y'ubunyarwanda itubera inkingi y'amahoro arambye so twaje kugera angaha tukimara kuhashika twaje kubona makuru yuko wo babu yakubise ubwumvikane yabwanze yabutsembye muvunye narakubwiye ndakubwira ngo bakubise umuntu igipfunsi aho kuba barakari kuva maraso atangira kuba yabaraga ikibanza cyahe kibugesera narakubwiye nti hari umuntu bakubize hari umuntu moto yagonze kangwe story yabereye Musanze yomanuka mu murenge wa Cyuve ubugiye kumbesha uretse ni mu murenge wa Cyuve akarere ka Musanze akagari ka Rwebe ya Nyarubande ku cyapa cy'urugaga moto yagonze umuntu yaragonze agicaye gutya yahagurutse avuga ngo ndarya inkoko mu izina ry'ibashobora byose ari mwijuru n'isi aho kugira vuye ngo ndababaye yahagurutse avuga ngo ndarya inkoko nubangura ngonze ariko mbere kugira icyo tuvuga ndarya inkoko umuntu yarafite inzara mbere na mbere n'uyu nguyu babu yakubise mu mutwe yibereyemo miliyoni eshanu icyo kintu ariko amakuru mfite kandi yizewe nuko baramubwiye bati gerageza uce inkoni izamba izi miliyoni eshanu ntabwo zakunda mvugira amafaranga yagabanyijeho umugabo yari yihanukiriye akubwira ibihumbi 300 byose bagize umuntu aravuga ati ngiye kuri miliyoni eshanu ndakura ibihumbi 300 hasigaye miliyoni enye n'ibihumbi 700 uyu muntu acyaka ariko iki cyapa turiho icyapa cyitwa ndi umunyarwanda gishishikariza isano dufite nk'abanyarwanda uri ndi umunyarwanda irimo ibintu byose niba mutwahagaza kugira abantu basobanukirwe niba ngo ndi umunyarwanda harimo ubumuntu umufaransa afite ubumuntu tubera inkingi y'amahoro arashye yego ndi umunyarwanda gisobanuye gikomeye tuvuga ururimi rumwe twese turabirabura turi bamwe leta mwe yacu yete mwe bw'abanyarwanda irangajwe imbere na muzehe wacu His Excellency Paul Kagame budishikaza kuba umunyarwanda kuba umuntu umwe ndetse no kugira ubumuntu babu yakoze ikosa turabyemera kuko kurwana si ikintu cyiza yego nawe ndakeka nawe ngaha ari kuba ari gusaba imbabazi nuko abonye ko yakosheje so kuva kwemera gusaba imbabazi nibyo pe ariko miliyoni eshanu bareka twibaze kandi twibaze n'abantu b'abagabo twibaze amafaranga uriya mugabo arimo gusaba nayo kumuvuza nayo komeraho yababaye nayo ngo nkurike muri make kibanza sibyo babu reka tumucyahe nawe kurwana ntibyemewe kurwana si byiza ntabwo binemewe sinabyiza si n'umuntu yego ariko wenda byarabaye baravuga ngo mu kilatini arare umanum est mu gifaransa baravuga ngo erere etime mais persévérer dans l'erreur diabolique yego vuga ngo umuntu ni ikosa arakosa nta mudakosa babu yakoze amakosa ntitumushyigikiye igikorwa akoze ni igikorwa cy'ubugwari ariko asaba imbabazi yego mu gusembaza nawe wa muntu yakubise ugomba gucyura miliyoni eshanu nk'abantu mwe ko nta ryinya gukuye cyone zamba ahubwo twe turimo tubanza kwibaza ubundi nyuma yo gusaba zira miliyoni eshanu hanyuma murangira tseri akabahamagara bo bwabo kugira ngo abunge umugabo akanga agasimbarara bakaba bagiye kumuhamagara ahangaha kuri parike kugira ngo babunge umugabo agasimbarara nibutse ko were yavuze ko ari buze yego uramutwaje ahangaha kuko wana babu we yatubwiye ko ari buze yego amakuru yari ahari nayo uko uwo yari yabyemeye yego urabyumva yaje kandi ikintu kinarenze kuri ibyo ngibyo kinakomeye twibukiranye ko n'iriya miliyoni yari yatanzwe hari hari abantu bari babyihishe inyuma yari yabonetse kugira ngo uko yari 600 hanzwe na Filipita yego wakorana nka bosi we 200 ya babu yego na turasamiri kuva kuri uwo ngo ntavuze yego uwo muntu wabana yego bemera gutanga iyo miliyoni kugira ngo baba asohoke wenda ntawari kumenya ukuntu arega muri Kigali birakaze mwabagabo ntabwo byoroshye muri Kigali kubona ibihumbi 60 kubwiza ukuri uzava kuyakura dore moto nka moto yankuye hantuye ni bibiri pe
nibiri by'iminsi harimo ibirayi niki amafaranga amafaranga ibintu byarahenze oya tujye twaze turebe twibaze aramutse ari wowe ubundi bacizo miliyoni 5 wazitanga cyangwa ubu turimo turigurira imipira yo kujya gutora president wacu ejo bundi hari amatora rikanababaza nubwo bitaragenze n'ibivuze uyu mungu ni umugome ubarashaka ko papa atazatora gabana abatwigo gabana kare kugipfunsi ushaka atatora uzi kazavamo amatora yera baramutse bamufunze menya twarengere turi ku ruhande rumwe oya nako nagaruka yako turi ku ruhande wenda uri wakubishikana warababaje pe arababaje arababaje na babu ni mpamvu yavuze ndagoha miliyoni ni na mpamvu yemeye gutanga miliyoni akanasaba imbabazi nayabajije nibajije miliyoni 5 wa mugabo arimo kwaka nizo kungaho bamukubise nizo kuba ngo ndacyarimo kuba barazirandwaza ziramvuza cyangwa nizo aba babatori ntacyo nizo aba babatori ubu ngo imyaka 30 urwanda rwiyubaka imyaka 7 tujye kwenjura ngayo umusaza ashobora kugira babu ntayigeze mura ashira kugipfunza ubundi reka nkwereke itegeko rivuga yuko gukubita no gukomeretsa sibyo urini hagati y'amezi 6 n'umwaka ariko iyo kubise umusaza cyangwa se umwana undi muntu wese udafite ubushobozi bwo kuba yakitabara hagati y'umwaka sibyo n'imyaka 3 hanyimyo kubise umunaga yatakaza urugingo kuva ku myaka 3 kugera ku myaka 5 ariko ibyo byabaye kuri Jay Polly ariko byabaye kuri Jay Polly sibyo none twaye twibaza uwo mugabo uri umusore ahubwo se yagushobora umusore wa mugabo ahubwo babo yaranyweye ibiki kugira ngo cya gisora gishobore twanze twemere twemere ngo kubita n'ukomeretsa byo byarabaye yaramukubise yego yaramukubise afana amaraso sibyo n'umwana oye si umwana hari urugingo yatakaje oye n'umusaza oye bivuze ngo ni amezi 6 kugera ku mwaka yego wa mugabo urashaka kumuna mara me 6 muri gereza arye impungure stade amahoro atewe mu match ejo ni match ya Lisbon na Peri ntazayire ubu twiziza kwibohora ntaza bahari ntabahari ntare angareba na boy reka tumusibije uyu mugabo tumwisibize tumusibize subira mu wa mbere turamusibije eh tuje gusanga nawe aracyari makantu gato yagomba kwanza kwiga ikibanza rega ndagira cyare yigereye ariko ikibanza rigira kirakene muri Kigali ah njye ngo nibyo twagira ngo twabatumenyeshe abantu ko kwageza update ni update zaho byari bigeze aho urubanza ruzaba rugeze cyangwa se niba mara gushyikiriza dossier ubushinjacyaha tukamenya yuko rwagiye mu rukiko ngo tuzakurikirana tugere tubwira abantu turabwire ko babo ubu ngubu ahantu ari ni muri station ya Remera station ya Libre Remera nafungiwe nkuko bananga twa turanga kuri hano Nyarugunga ku butumwa bwiza butamutsanga mwabonye mu gusoza muvunye nje sinasa ntabivuze reka nshimire urwego rwa police nibyo ubundi erega bari nshinga hari umuntu yaratubwiye rimwe twagiye ahantu umugabo aratugaburira twabwira ngo urakoze atubwiye ati nkoze iki ko duhaye ibiryo atahubwiye nta ibahana ari kuba nkoze cyane nagira gatare ejo bundi ejo njye kwa grafero rabizi ajye kugura amata sinza mwikura mu sinza byo sinza mwibagirwa twa Claude ryabega hari aka restaurant gahari nagiye kuguramo tsanga nyine harimo igitoki ngo nibishimba gusa yabaganye hafi bisi nabirye arambwira ati kanguha amata amata ikivuguto mu cyo gikombe kinini tugahanga tukisha 600 ndayanywa ndabwira ni code ni iyi arambwira ati mwana wanjye mu izina ry'Imana hago ndangwa ibagirwa aba amata yo byari bikubayo ndo bwa mbere amata y'ubuntu yes ngira ngo kuko twari turimo dutebya tuvuga kari inshingano zaho ariko umuntu yakoze inshingano ze kandi akazikora neza ntacyo tumuta mu polisi yanga turayishimiye Imana ihe umugisha kandi komeze bahezagire nge nitwa pioni kasuwezi ibisanzwe aba Joseph Muvunyi channel ni 3D TV Muvunyi Imana nako babu Imana ikorohereze na ushaka ikibanza cinkoni zamba dutore turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail kuri isobanuro amakuzo karindwi 8/22/13/44 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu ufite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège kubukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira no gibatandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza ikuwego rwo hejuru uza kubagana wa makozi ka 7/08/37/87 undi urugero rw'ibiro byawe